Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe aba ni urusengero ndabasuhuje hanyuma n'abazumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV nyuma mwese ndabasuhuje Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu tugiye gusoma ijambo ry'Imana tubona mu gitabo cya Yosuwa igice cya 8 umurongo wa 10 tugeze 17 reka dusome mu izina rya Yesu batera Ayi bayirimbura bica umwami wabo waho mu gitondo kare Yosuwa azinduka ateranya abantu azamukana n'abakuru b'Abisirayeli abarangaje imbere bajya kuri Ayi ingabo zose zari kumwe nawe zirazamuka zegera umudugudu zigiraho ziwitegeye zigandika aho ikasikazi yo kuri Ayi hariho igikombe hagati yaho na Ayi maze yohereza abantu inzovu 5,000 abategeka ko bacira igico hagati ya Beteli na Ayi iburengerazuba bw'umudugudu uko niko baciye abantu mu nteko ingabo zose zari kazi kazi y'umudugudu kandi abaciye igico bari burengerazuba bwaho iryo joro Yosuwa ajya muri icyo gikombe hagati nuko umwami wa Ayi abibonye abo mudugudu bazinduka bihuta basanganira Abisirayeli bose bajyana n'umwami wabo kurwaniriza ahategetswe iruhande rw'ikibaya ariko ntiyamenya ko hari abamuciriye igico inyuma y'umudugudu Yosuwa n'Abisirayeli bose bihindura nk'abaneshejwe imbere yabo bahungira mu nzira ijya mu butayu bateranya aba Ayi bose ngo bakurikire Yosuwa nuko baramukurikira ariko barashukashukwa ngo bave mu mudugudu ntihagira umugabo usigara muri Ayi cyangwa ibiteri ataje kwirukana Abisirayeli basiga umudugudu wuguruwe barabakurikira iryo jambo tugiye kuvugaho muri aka kanya mwami Yesu tugushimira ijambo ndakwiza kugira ngo wowe uze usobanure kandi ifashe imitima y'abari mu kuryumva n'abazabyumva nyuma bose mu izina rya Yesu amen aya magambo nk'uko muyumvise ni amagambo yerekana ukuntu Yosuwa yari umurwanyi ukomeye wakabuhariwe bamwe bamwita general yari umurwanyi uteye ubwoba Yosuwa kandi ayenda batamuzi cyane Yosuwa nkurikije ibyo maze gusoma muri Bibiliya ahenshi Yosuwa niwe muntu Bibiliya itangira ubuhamya ko yavuye muri iyi si nta kimana imushinja nta kimana imugaye kuko ubwo yarivugiye yabwiye Abisirayeli arabwira ati ndimo kumva ngiye gusanga abasokuruza banjye ndimo kumva igihe cyo kugenda cyageze none rero mwigire hino abakuru b'Abisirayeli namwe ubwoko bw'Abisirayeli mwese muze mwigire hino niba hari umuntu n'umwe wumva ariko ntashinje akivuge niba hari umuntu wumva hari ikintu angaye ndabinginze hagira umuntu ubivuga niba hari koko bose nta n'umwe wagize ikintu abona yashinja Yosuwa nuba ngo mu bantu bibiri itagira ubuhamya ni Yosuwa ndi mukubona wenyine kuko undi uvugwamo ni Enoki yagiye mu ijuru adapfuye turabizi ariko bibiri hari ahantu bavuga ko ngo
hari imyaka magana ngahe magana atatu gutyo ngo yabanye neza n'Uwiteka ntabwo tumenye neza yenda impamvu bayo hari imyaka bavuga yenda ntibavuge n'indi ntabwo tumuciye urubanza ariko urumva ko hari imyaka yavuzwe ngo yabanye neza n'Uwiteka ajya mu ijuru adapfuye ariko Yosuwa we kuva byatangira ukuntu yabaye umugaragu wa Mose ukuntu yakoraga na Mose ari umugaragu wubaha Mose ari umugaragu wa Mose rwose akabyemera ko ari umugaragu we kandi akazamusimbura ahubwo ari umugabo wenda guteye ubwoba ibyo byose berekana ukuntu Yosuwa yari intangarugero ari ndasubira ajya mu ijuru n'abantu bose bamutangiye ubuhamya ko nta n'umwe ufite ikintu amushinja mbese basanga bavuze bati vraiment wigendere nta na kimwe nta n'umwe ufite icyo agushinja Yosuwa rero turi mu kuvuga ahangaha ahantu kuri ayi ubushize bari bagiye kurwana ababisirayeli bagenda bajya kurwana ariko mu by'ukuri ba biyemeye ngo bari butsinde ntibatsinda twabivuze ubushize ariko Yosuwa we ahagurutse n'ingabo ze zose atasuzuguye urugamba ntabwo yasuzuguye imirwano agiyemo yahagurukanye n'ingabo ze zose kandi abanza kuvugana n'Uwiteka ajyana n'Uwiteka cyangwa se Uwiteka ajyana nawe bageze aha hantu rero Yosuwa ngo yagiye hagati y'icyo gikombe hagati ya Beteli na Ayi wumva ukuntu ari umurwanyi nuko ngo umwami abibonye abo mudugudu wose ubwo muri Ayi nyine ngo barazinduka bihuta basanganira Abisirayeli bose bajyana n'umwami wabo kubarwaniriza ahategetswe kera rero barwaniraga ahantu hazwi noneho bakareba utsinda undi nyine nuko iruhande rw'ikibaya ngo ariko ntiyamenya ko hari abamuciriye igico inyuma y'umudugudu ubundi umwami wa Ayi nuko niyo nka muri Ayi basohotsemo abagabo bose basohotsemo n'umwami ye bakurikiye ngo Yosuwa yitsindishije yigize nk'umuntu watsinzwe bamwirukankaho bagira ngo bamutsinze ngo Yosuwa n'ingabo ze nyine n'abarabirukanka cyane kugira ngo bamukurikire abageze kure cyane y'umudugudu wabo Yosuwa arihuta cyane n'ingabo ze barihuta cyane barihuta nyine bashyiramo ka speed rwose kugira ngo abo muri Ayi bose basohokemo neza n'uwa nyuma Yosuwa ngo yagenda ngo abageza kure mu butayu hirya mbese yitsindishije bamukurikira yo hirya kure cyane bataye umugongo basize batanu w'ikinzi mbese bavuga ati mukurikire tubonye amahirwe tugize amahirwe yo kwica aba bantu b'Abisirayeli rwose nuko bagenda bakurikira Abisirayeli ngo ntibakinga n'umudugudu kera nyine bo bakagira umudugudu bagashyiraho kuri iyo mwenda akaba ahantu bakinga kubera ibyishimo bagize mbese ko babonye insinzi aba bantu kuri Ayi bagiye batadakinze umudugudu kubera ibyishimo bati turatsinze rwose mukurikire Abisirayeli rwose na Yosuwa wabo nuko no gukinga ntibabyibuka nk'uko rero twabisomye aho mu kindi gihande nyine ba Yosuwa nyine bahise binjira mu murwa barawutwika ubwo nyine abandi bari bakurikiye nyine Yosuwa ndavuga nyine abo kuri Ayi bose bari bakurikiye Yosuwa n'umwami bose bashugashe bagiye mbese bavuga bati turatsinze rwose biraboneka ko twatsinze Abisirayeli ngo ntabwo hagize n'umugabo n'umwe usigara muri Ayi cyangwa Ibeteli ataje kwirukana Abisirayeli ngo asiga umudugudu wuguruwe barabakurikira aya magambo ni amagambo numvise mpawe mu buryo bw'umwuka kuko ndi dusoma amateka nk'aya y'Abisirayeli tuba dushaka ikintu twakwigiramo mu buryo bw'umwuka ubundi ubwoko bw'imana bufite ibintu byinshi tubigiraho twebwe ab'iki gihe kuko ntabwo turi Abisirayeli ariko mu buryo bw'umwuka uba dufite amasomo tuvana muri ibi bintu Yosuwa nk'umurwanyi yakoze ku buryo abarwanyi bose bo muri Ayi basohoka ndetse akora ku buryo n'umwami nawe ubwe asohoka ubundi mu by'ukuri ntabwo ndi nzi ibintu byo kurwana ariko ntegeza ko umwami wundi cyangwa se umuperezida w'igihugu
ntagujye kuba mu bantu bari expose cyane mu mirwano ntagujye kuba umuntu ugerwaho vuba mu gihe hari imirwano ntizengeze ko ugiye kugerwaho nyuma ariko cyabazanye ko barwanaga bazu mwami yajyaga imbere ariko ubu ngubu ko imbyumva banza umwami cyangwa se umuperezida ntabwo ari ujya imbere ahubwo habanza abandi ndetse habanza yenda bato bato abafisiye bagakurikiraho bagenda gutana mu mapeti igihe ko mbitekereza niba ntabizi cyane mu mbabare ubwo ngubu bw'ababizi ariko ubundi kugira ngo umukuru mu ngabo cyangwa se umukuru w'igihugu uzamugereho biba bigoranye keretse igihugu cyafashwe niho bamugeraho nyine biba byarangiye ariko handa kwenye ibyishimo bagize umwami yasohokanye n'ingabo ze zose abagabo bose basohoka mu mudugudu bakurikiye Yosuwa n'ingabo ze mbese bumva ko batsinze rwose nuko Yosuwa agenda abageza kureba ishoboka kugira ngo basige umurwa cyane kuko yazi ko hafi y'umurwa yasize abantu be bari kuza bari bugende bagatwikura umudugudu niko byageze koko Yosuwa agiye kubona abona umwotsi urazamutse ahita abona nyine ko abantu be batwitse uwo mudugudu ko bagezemo nawe ahita ahindukira na ba bandi bo kuri yayo bamukurikiye barimo n'umwami ubwo nuko batagira kubica ba bandi bagiye gutwika umurwa nyine mu ruhande rwa Yosuwa nabo baza none basohoka umurwa baje n'ubundi nyine guterwa mu bitugu Yosuwa za ngabo zayo zose ziguterwa hagati babicira mu hagati bose ntihagira n'umwe urokoka icyo nashakaga kuvuga kuri iri jambo mu buryo bw'umwuka ni uburyo wo kurwanya icyaha ukakiranura n'imizi urumva Yosuwa yari ashoboye kuba yagenda akaruhita arwana akica abashoboye kwica yenda nk'igihumbi aho ngaho gutyo yenda abandi bakamwihisha abandi bakiruka bagahunga ariko Yosuwa yakoze ku buryo bose niyo umugabo wese asohoka amukurikiye n'umwami nawe agasohoka bose bagashira mu mudugudu bibwira yuko Yosuwa yatsinzwe naho Yosuwa yabashukashutse kugira ngo basohoke bose abone uko bose abatikiza ikibazo kiba gikemutse burundu mu bugingo bwacu bwa Kristo tujya twihana ibyaha ariko ugasanga yenda hari ibyo tutaranduranye n'imizi muri twe iri jambo riradufasha gukoresha uburyo nk'ubwa Yosuwa tugasaba Imana ikadushoboza tugashukashuka tugakura ku buryo byose byigira hino noneho tukarandurana n'imizi ibyaha n'utwaha twose bigashira muri twebwe insinzi ya Yosuwa yabaye insinzi yuzuye kuko mu gutsinda kwe yavuze ati nta mugabo n'umwe wo muri ayo usigaye ukiriho abantu bose b'abagabo bari basohotse bose barishwe Yosuwa yarize neza insinzi ye ko mu by'ukuri nta muntu wo kumurwanya muri hayi ugisigaye abakristo rero irinda mwe twabyigiraho ni ukurwana intambara turi kumwe n'uwiteka tugasaba ko uwiteka dufasha kwihana ibyaha n'akaha n'ibicumuro byose bikava muri twebwe tukabwira insinzi twizeye neza yuko twaranduranye n'imizi abanzi bacu aribo byaha babaga muri twebwe insinzi ya Yosuwa yabaye insinzi yuzuye kuko yari ishoboka ko nta mwanzi usigaye muri yayo kuko bageze aho n'umurwa mudugudu barawutwika n'ingabo zose nyine zamaze gupfa urumva ko nta mpungenge yindi Yosuwa yari agisigaranye ku mudugudu wa Ayi Imana itugirire neza Imana idushoboze kurandurana n'imizi ibyaha n'utwaha biba bitwihishemo Yosuwa yarashukashutse bariya abantu barasohoka sinzi yenda we mu buryo bw'umwuka uko wabigenza ubwo Imana idusobanurire mu buryo bw'umwuka uko twabigenza kugira ngo dushukashuke noneho tubone uko turandurana n'imizi ibyatugushaga byose ni intambara y'umwuka isaba kuba turwanana n'uwiteka kuko Yosuwa yarwanye ari kumwe n'uwiteka cyangwa se uwiteka ari kumwe nawe bituma abona insinzi yuzuye uyu munsi ndashaka ko aboneka insinzi yuzuye ku bugingo bwawe mwene data ndifuza ko aboneka insinzi yuzuye mu bugingo bwawe
ugatsinda umwanzi ugatsinda nabanzi bose ukavanamo byose uwiteka kagushoboza ubwamere bari batsinzwe kuko uwiteka atajyanye nabo ariko ahangaha baratsinze kuko uwiteka ajyanye nabo nawe nuba uri kumwe n'uwiteka uwiteka ari kumwe nawe aragushoboza kugira intsinzi ku mwanzi umwanzi ntawe ni satani n'abadayimoni abo ngabo batsindwa iyo turanduranye n'imizi ibyaduhuzaga nabo byose tukabirandura bika ntihagire ubwihisho busigara byose bikavamo ariko ibyo ngibyo bishoborwa n'umuntu uwiteka ari kumwe nawe nk'uko yose wagiye kurwana iyi ntambara uwiteka amubwiye ati tujyane ndi kumwe nawe intsinzi ni iyawe nawe mwene data nange niko nisabira dusaba uwiteka kugira ngo abane natwe mu mirwano yose dufite mu buryo bw'umwuka kugira ngo tubane n'imizi ibyadutsindaga byose kandi dutsinde intsinzi ya burundu mu izina rya Yesu mwami wacu Yesu iri ni ijambo ryawe niwo ubasha kurisobanura kandi umwuka akabwira umuntu wese uko yabigenza iyo soba akoresheje strategi yo kurwana mu buryo budasanzwe ashukashuka bari abanzi babo muri ayi akora ku buryo bose basohoka mu murwa abagabo bose ngo bashiramo n'umwami ubwe nawe arabakurikira barajyana bose abicira hanze y'umudugudu arangije atwika n'uwo mudugudu yabaye intsinzi yuzuye kuko ari kumwe na Yosuwa kandi yabaye intsinzi yuzuye kuko babwiye Yosuwa uko ntabigenza ku buryo nta mugabo n'umwe uri busigare mu murwa akaba yakwisha nk'ahantu ndasaba ibyo mwami kugira ngo umuntu wese wumvira ijambo umushoboze kubona kugira amaso abasha kumenya aho abanzi bose bari mu bugingo bwe ayo maso n'ayo maso y'umwuka ushoboze buri wese abashe kuyagira kugira ngo abanzi bose tubavane mu bugingo bwacu kugira ngo Yesu ugire intsinzi muri twebwe yuzuye kandi ibyo ngibyo turabyizeye kuko intsinzi ni iyawe igihe cyose urasaba ubwoko bwawe barimo kumvira ijambo n'abazabyumva uburyo ugiye gukorana nabo mu bugingo bwa buri wese ni wowe ubizi Yesu kuko n'ubundi ni we murwanyi uhebuje mu buryo bw'umwuka ubwo ufashe buri wese kugira mu ntsinzi yuzuye mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yawe.